Rwose rwose warakize we. Nzasambana. Ibyo ntabwo bivuna. Ariko bosi ni umukene. Umuduguru dusahane twijana ijana, utaregera ugura n'idongo koko. Ah, aba bosi bari ahangaha. Ah, akazi neza mbona nzakareka. Bosi n'ubundi ntabwo azambera umushahara wanjye ku gihe. Udusahane tubiri turiraho umuntu w'umubosi utagira amasahani. Ah, aba bosi bari aha. Ariko bosi azakiza rwose. Umuntu ugeze no ku rwego rwo kujya gutira utudongo mu baturanyi. Sha, ubuse ubukene burabakubita n'ingufu. Eh, eh. Reka nze nohereze umukozi aza kureba ishaka. Uko bosi wa gaswera. Ubu umuntu w'umugabo abura amafaranga yo kugura amasahani. Amasahani se wabuze amasahani uriraho yese amasahani? Arihara ngo uri umukereza, aho uri umukereza ahe. Unabuze amafaranga yo kugira uti? Naho kugura amasahani. Kagugwa bw'ikibiriti. Ndinda ngura amasahani se? Si wowe wayamaze wamenagura. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Uzagende ubundi reka nkwereke ayo wamenye yose nzaza ngukate. Nakungamo 20,000. Jesus. Witonde. Ese bosi udusahani tubiri waraguze, niyo amasahani yose uri kuvuga. Ajya wamenaguye, genda ujye gutegera umwana wanjye araza ushaka. Noneho ibi ngibi mbere. Reka niba uzi ko utabihemberwa. Yewe. Eh, kangire vuba, kangire vuba. Gira vuba wihute. Sawa. Bosi nubwo nta ari umukire wa feke da. Umukire abona amafaranga yo kugura amasahani. Ati iwacu arabona maze akagura n'isoko rizima adosi nkajya nina. Allo. Uretse ko mbona umukozi yatinze. Ntaba ndi kubona nagira vuba yihuse. Sawa. Ari. Isuka musenze. Uyu niwo mwita akadogo ubona ngana nawe. Ibyo bikuvugishwa n'icyo musenze. Iyo ubona isuka amara amezi 6 atanyishyura, ubundi uba wibaza iki? Bagutumye kuza gukora iki hano? Ajya no gukora iki? Utekereza ko uyu muzigo njye manuka namwikoreye? Ugenda se umuzigo ninjye nawe ugutwaje. Cyangwa n'uko kwezi papa ntazaguhemba. Wowe se umugenga si ibyo akora. Ariko ndi umwana we namugira inama ahubwo terura. Rero n'ubundi naje kurera. Agatsindwa. None se bro, ibintu uteruye nta matera irimo? Ariko se ko mperuka abandi bajyana na matera ku ishuri, wowe nkaba mbona uzanye shitingi, reka hano tuje kwanika umuceri, ko nta n'ibishanga duhinga? Bro, ndamara kubera umunwa wawe nta kintu uzacyura. Ese jama, wowe ko wajyanye matora none ucyuye iki? Se bro, me, I have knowledge. Gusa ushatse kuvuga iki, jama? I think that I don't know. Sha, wenda wagaze ujya kwiga, yewe mbona wagira ngo wagajya wirirwa witemberera karitsiye z'umujyi hariya hirya iruhande rw'ikigo cyacu. Me, I go to school every day and every time. Iyo utangiye kuntuka ngo nkwi, ngo nkwi, ngo nkwi, n'iki n'iki, atubwira tugere. Are you sure? Ntabwo njye nize. Uhabonye iwanyu se? Abonye nyine. Papa! Sha, urwaye mu mutwe. Iyi nzu nta nduru yari yagamo, ariko nikomeza kuzana induru wowe nzakuvuga. Cyane ntabwo kizi guteka. Hano ureba ngo cyashyiramo umunyu mukera. Umva boss, Zaba kera. Boss. Yakorera umwana wawe ya. Eh, wamubonye? Eh, ndamubonye, ndamubonye rwose. Eh, nanjye reka nigane boss ndate. Boss warakize we. Tumujya nuko aba boss barya. Burya ibi byo byose ariko se nibyo wabitetse, kandi njye umukozi uba aha ngaha. Ntabwo umugore wa boss babitetse. Eh. Aratekwa arakoze. Nzakwica. Shano ko dusize nyine. Nzakwica pe. Sha. Boss, genda urakoze, nta kundi nyine uganire n'umwana wawe. Nawe turaje tuganire. Abana hari bro. Hari papa bari mu bonyega tubanze tuvuga tuzongera kwiga. Mwana wanjye, umeze ute sha? Meze neza. Warakoze sha. Warakoze. Ku ishuri mumeze neza? Meze neza cyane. Reba, cya gihugu cyanjye kigiye ikigo cyose cyagiye kujya. Cyasukariyemo hanze usigaye. Eh, arimo aha ngaha. Ariko umwana wakuze. Ase wabonye ibintu wabaze ibyo yabo? Ibintu ni ugusoza cyangwa se? Hanze ibikoni nabubatse, reba, ibintu ni neza. Ndabona nyine biri aho. Konti Mbona byose arubatse bino byose ubibona ko agiye byubaka. Bino byose. Ariko se sha, nuko musigaye mwambara ku ishuri, tuzamura n'ipantaro. Ibi ni ibiki ufite mu mufuka? Tebera, tebera. Ibi ni ibiki? Ibi ni babyeyi se? Oya. Ese ibi ni ibiki none ibi wadukanye none? Kandi mu mufuka. Kuko n'ubwirinzi ariko nawe ntujye ukabya. Ubwirinzi bw'iki? Mwaza mujya ku ishuri, mugiye ku ishuri mujya mu ibi bintu bikora iki? Nawe ni iby'ubunyacyaro uzi gukora ibintu by'abanyamujyi by'abasirimu. Noneho aka kanya utangiye kuba umunyamujyi ku buryo uraza wese ugendana ibi bintu. Ibyo bintu no kubigendana ni ngombwa ku muntu nkanjye. Kubera iki se bigufasha iki ibi ngibi? Ibi ngibi bimfasha kwirinda mu gihe urabizi ko ibyago bidateguza. Ibyago bimeze ute? Abo Aho nagendeye ko njye ntaza mbigendana, ibyo byago ntarahura nabyo. Amasomo uzahura nabyo. Ndahura nabyo bivuye he? Byiza ariko uzahura nabyo ndabizi. Ibi bintu ntabwo ari byo. Ntabwo wemerewe gukoresha ibi bintu, impamvu yabyo ni iyihe? Reka mbwire. Impamvu yabyo ni uko ibintu bose babitubwira ahantu hose ugiye. Baravuga ngo muze mubyitwaza mu magambo. Nyine ubyitwaza ariko ntabwo ari ngombwa kubikoresha ibyo babikoresha ariko Nase urabyitwaza. ubyitwaza kugira ngo ubimaze iki niba utabikoresha? Nyine kubera urubyiruko dusigaye kuba turi kumwe twese, aho ruba ari uburinganire mbese muri make. No. Noneho kandi ikintu kamara urabizi nkatwe abantu twiga amasomo harimo za biyoloji, kandi ikintu kamara urumva kano gatuma umuntu adatwara inda mu gihe bagakoresha hagati y'umuhungu n'umukobwa, batandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zirimo sida Ako kantu ni kabi. ndetse n'izindi nyinshi zandurira mu maraso ndetse no mu matembabuzi y'umuntu. Nyine gatuma umuntu adatwara inda. Njye ko mfite inda ubu ngubu, nuko ntagakoresha. Ariko nawe, ubu si inda yawe kweri? Uteganya gukuramo umwana se? Inda yanjye se wayibonye? Icyo navugaga ni ugutwita. Aha adatwita naho ibintu byo gutwara inda nawe urayifite. Ibindi biri kuvuga rero. Kwitwara nyine. Noneho rero niba ari uko ibintu bimeze, niba ari umumaro wabo, nanjye reka nkajyana wowe uzagura, kandi nanjye reka nkitwaza inda, nubwo hari ubwo naza nje mama wawe nyuma nawe nkegera. Nawe ukagira. Ariko ntabwo ngombwa ko umuntu wese ukitwaje bagiye gukora imibonano mpuzabitsina. N'uburyo umuntu agatwaramo, karangiza agaranta, akongera akagasubiza, akajya agashyira mu byagenewe gushyiramo imyanda nyine, akabishyira ahandi izindi wese ziri, byose bigata agaciro. Noneho bivuze ngo ubu ngubu nanjye nze nkitwaza gusa, ariko sinzi ngiye icyo nkamaze. Niba uzi no gusoma, urebe hano. Ahangaha hariho garanti. Garanti. Azarangiza garanti mu mwaka w'2026. Nzomera, nzomera noneho hano handitse buriya biriya ni ibiki? Ahangaha hano ureba handitse express, ahangaha ku itariki 9 2026 niho kazarangiza garanti. Ubu noneho nzakabika kugeza icyo gihe. Nizigera ukigafite uzahita. N'ubu umumaro wako nanjye nkagendana gusa ntari. Ntari, ariko nugeraho nyine wumva Niba ari uko bikomeye. bimeze, njye kaka kari kundemerera, batuze witwaza nk'umwana twari twarakoze man kera Mwarakoze mutaravuka. ntacyo, ariko rero ntabwo ntunkeke ibintu ntabirenze. Nta ntacyo, aho gupfa none wapfa ejo bundi. Nk'aho umusirikare ageze ahantu N'ubundi bikomeye, aritabara. Aritabara. Nibyo nari kukubwira nyine, abantu urabona ko nyine narubatse, ikintu gisigaye ni iki? Ugomba kuza ukazana amatungo, ugashyiramo ibi biraro nyine nakweretse. Ubundi urangije kwiga erega, ntugire ngo buriya ngo uzahora mu mashuri. Ndangije kwiga, ariko ikibazo nyine Ikibazo ni iki? no kuba mu cyaro nabyo biba bikaze. Igishyimbo no kwicara biranga. Kuba mu cyaro, ushaka kujya i Kigali? Narebye buriya n'abashuti banjye nasizeyo. Wagizeyo inshuti i Kigali, maze kukurira amafaranga yanjye, umaze kuyamara, ugiye i Kigali. Ntabwo nize njye. Ugomba kuza wirirwa wahirira inka zanjye, urumva? None se njye nize kwahira? Uranyumvira, wize kwahira nase ibyo wize kujya i Kigali. Kuba nk'umusirimu, ngashaka akazi kampemba neza, nkajya nambara neza Bakujije kuba umusirimu. Ba rero ubwo tegereza uzaba umusirimu. Batwigisha nk'abasirimu, batwigisha kwambara neza. Bajya babigisha, usibye ko umwana wanjye nari ngutegereje, urumva? Ariko ubundi nayo ngiye no mu kazi, reka nde ariko nigendere. Usigaye ukora akahe kazi se rwose? Ibyo ni ubu ngubu mfite abajura nkoresha ubu bagiye kwiga. Ahubwo nawe witoze neza, nubwo wize amashuri yihorera uzibe, nibyo byiza. Kwiga ni sawa cyane. Are you Sha. sure? Ye cyane, ndabizi mwana wanjye. Ntabwo Wize. bya mbere. Gusa ubona bitarangijije sha, iyi nzu nayo nyifite ntaratangira. Iyo ngiyo ariyo agora na Uzaze twibe, urumva? Niba abakire, ntiba n'abakene. Gusa ntabwo yambera achieved, ngewe ntabwo. Niba utayihitamo nsubira kureba. Ntabwo nahitamo. Nigendere. Iyo choice ntabwo Nuko yaba. ntuzajye kuzaha amafaranga, kwigura birangije. Wampaye. Ngo ibintu bimeze ko nari kubona mukuru wa wanjye. Papa, papa, hano nyine umbwira ngo grand frère yagiye. Mwana wanjye ajya kumbaza ngo iki? Grand frère ari. Sisi nakubwiye aka business nihangisha. Ubu ngubu grand frère wawe niwe mukuru uhagarariye abajura bo muri aka karere. Rero nanjye namuhaye akazi nyine nk'umujura mukuru cyane, ariko grand frère wawe nyine aranyungirije. Wampaye. Kugenda nka se. Ni ngombwa ariko. Ubwo rero nawe rero nandi kukubwira ngo urebe uburyo, kubera ko uwo nibwo ukirangiza kwiga uracyari umujangweri, nakugira nyine umujura nk'uwa gatanu, ariko nyine mu karere kose. Ubwo ni ukuvuga ngo ngendagiye ubitekerezeho neza mwana wanjye, uwo ni umurage mwiza nzaba nkuroze. Amasomo Jesus. Uzi ubitekerezaho umenye ko aribyo nize. Ameze neza, iyo biragenda. Biragenda tu, uzi ko naje se? Waje? Ndi mu rugo ubu ngubu gutya, nicaye mu rugo ndi kureba ibintu mwubatse hano numve iki. Wazanye iki? Ibyo najyanye n'ibyo nagaruye. Wampaye. Wumva iki? Icyo utumva ni iki? Uzi inyungu yaba ari iyesha? Inyungu. Inyungu ni uko nagiye kwiga nkaba naramenye ibyo nagiye kwiga, nawe nta kindi naza. No mu mutwe noneho bizi. Ndabizi ubu ngubu biriya byanyu ushaka ko nzana imigati ntayo mfite. I don't know the things. Ubuze? Nta migati nazanye. Unknown. Genda uri igiporoporo pe. Yewe ubwo biragucitse, ubwo biragucitse, ntarebe wasanga wibeshye. Papa yakubwiye umushinga twateguye? Yambwiye ko ari uhagarariye abajura mu karere. Wabuze n'agataburiya ko mwarimu ni ikanasha. Itaburiya se ikora mu bujura? Basha. Tukaba nuka tugura akazajya kajyana mu gihe akahira ewani bikagenda neza. Ntabwo ibyo bigezwe. Ubu nibura nkarayigura rero ku kigo. Niba ugishyika mu rugo. Niba rwita bwiza parika mu rugo iwacu. Uje kureba icyo ubwo? Ibitabo. Ibitabo nawe nyine. None se sha. Urasekeje cyakoze. Boro se mu kigo haba hari boro? Yewe. Yo. Akitwaza na ya mibandi wanasha. Cyangwa dufite akagurupe dusigaye dukoresha we. Nawe ushaka kunshyiramo se? Umva sha. Mwese nimugarukiye aho shahu. Nta kintu nzanye wanjye afatanya na papa umurimo yakoze. Kamwe kadanje. Ntabwo biri kuri roperi mani, wowe zabanza ubishyire kuri roperi nzajya. Sha, genda turakuryohera aho kurusha amafaranga wawe utawe uri kumva. Ntacyo mani, nanjye nari. Ariko yewe. Yo. Reka nze mu rugo w'umwambaro nsigaye nambara. Ihute ntacyo ariko. Mfite n'umushyitsi ugiye kunsura mu kanya. Ah, mfite nijeri y'akazi, uwo mushyitsi wawe ndamureba ntari. Gusa umubyaza yitwaje udutelefone n'udufaranga ngende ko tuzana natwo cyane. Udutelefone n'udufaranga? Sha, nareba nawe ndamwiba ntitaye ko ari umushyitsi wawe. Ibyo bisigariye ku banyajyaro, twe tubika kuri momo. Eh? Tubika kuri momo. Njye na papa dufite ofisi rero mu gitondo tujyamo tukajya ku mashini tugahakinga konti zanyu udufaranga tugatukuraho. Ubwo buriya abantu kamwe muratukura cyane. Buriya iyo uzi umuntu w'umukire aravuga ati ntukigendere wa kuri uruwa feke uzipfire nawe. Naho abakene buriya muratukura cyane pe. Ntacyo, ihute tubinoze. Aho bagere pe. Arebe. Wa petit frère, eh? Meze Neza cyane. Kumbe wakerewe. Simana. Kubona Ni ukubera kwiga cyane mwana. Kwiga cyane. Ntawunga bajya. Ariko iki ni igiki? None se sha? Ndi kubona ababyibushye uruhande rumwe. Oh, mwana yanjye. Umuhungu ni ngoko kibandi. Blood of Jesus. Ese ni iki kandi? Ujyamba ni kugendera ubusa. Boro nk'izi twebwe tuba tuzimenyera zabaze na papa. Ese kino kirimo imbere? Emma, none cyakora igitego kimeze gutya gusa. Hari iboro ya danger. Man, iboro hari igihe ihumura n'igihe inanuka. Yampaye. Muri iyi boro. Ariko papa ntabwo aguha akazi dukora. Kambwa ariko nyine. Ese nayo boro ntuyikwira? Nyine baba we, umva ariko bajengeze mu metero ababyeyi numva uko neza. Wabyumvise? Ese iyi jire yose? Iyire. Se nakora akazi keza kakaranka buri mwana. None se iyi boro wayibonye gute? Bro, ukuntu abonye no boro, nako nabonye kano gafone. Gafone ewana. Abonye Nabwira ngo nige yanjye. Sinigeze nabonye nawe ryari badi. Nicyo kibazo nanjye ngize. Gasaba kumira baho. Nakubwiye ati twebwe njye na papa dufite ofisi na telefone ziziramo. Umusore ubizi ko nayigutwaye. Akira, umenye mwana. Gusa ndamenye iyi business irakaze. Undebereye umuntu. Yikunda wowe nkawe wize buriya mashini ubumedita usharura tuntu udufaranga tuza tuzira. Ahubwo garafure. Mfashe nitegura umushyitsi ugiye kuza kunsura. Nta bindi birenze tu. Turashize none. Agakobwa se? Ni agakobwa tu. Urabizi ko nta musore wancika iruhande wakina nubwo ari we waje gusa. Kandi umuntu wancika iruhande. Ariko ngende na ndarafurera waza ubimenye sibyo? Iyo tugomba kuzahorana igihe cyose. Niyo mwuga ukamenya wakintu so uzahora mu Umwuga ariko ntabwo ari ngombwa kuwumenya nk'umuntu nkanjye. Uraje ubakabwa ahubwo wowe ushaka kumenya umwuga wanjye na papa. Uze nugarushyigikiye na papa mu mwuga wacu uzashyigikira Icya mbere ibyo uri kumbwira sinabikora sinanahinga. Ibintu nk'ibyo ntabwo nabikora. Uzasambana. Ibyo ntabwo bivuna. Niko sha, kubanza uri n'indaya. Niko se badi. Wa muhungu wasanga afite n'utuntu. Ntatwo ibyo bivemo, ariko turi kwitegura umushyitsi. Ntari bwe mwitegura, njyewe nta isegonda mpari, yihuta ahubwo. Allo, ugeze he? Sawa, ntarebe nanjye ndagutegereje. Sawa sawa. Zagera. Meze neza, nta kibazo ufite, ntagaragara rwose, nanjye bagiye kumbwira ko ufite ikibazo. Meze neza, nta kibazo ufite. Nangize ngo ugiye kumbwira ngo ufite ikibazo, kandi bigaragara ko nta kibazo ufite. Ntacyo pe, ntacyo. Nanjye nta kibazo mfite ubu ngubu, nari ndi ku ishuri bana, byagenda gato, byagendaga nanjye nyine kwiga ni bya bindi biraba bikaze, nawe urabizi. Ishuri se bimeze gute? Bimeze neza nyine, nk'ibyo byose mba ndimo nkubwira, wari ukwiga bikaze, usanga nyine pe biba bigenda ntabirenze, kuko nyine abanyeshuri ntabwo tuba tuzi ibintu byinshi, ariko ibyo tuzi tuba tugerageza nyine pe, biba birenze. Basambanyi muragowe. Asabanye n'abantu. Bigeze ko ari abasambanyi nyine. Nk'abo bose bari kwivuga ko ari abasambanyi. Ugumye mbanze nari kumwe ndetse urw'umukire. Ugira nde? Umukenzi umaze kurya umusigo w'inyegerera.